Ngo uvuze uti abantu mubyukire ku murenge no mu turere, mugende ababukoze mujye gutanga ibibazo n'ibibazo bihari byose. Abarara bimyoza kuri za kontwari, abanga gutaha amajoro, nituba tubabona banze gutaha bimyoza babona za message bakarira, abanze kugira gute, ari abantu b'abagabo. Ubundi ibi bintu bibi bihambaye bidasanzwe birimo ni ibiki? Izo pressure, umufasha mwiza ko muhabwa n'Imana, tukaba tukimusengera, izo pressure abantu badushyiraho n'ibiki? Icyo kibazo rwose umuntu uzongera kukimbaza tuzajya Ntabwo uzongera kukimusubiza. tuzajya duserera. Ubu mu bintu byose bishishikaje abantu, biraje abantu ishinga, Icyegeranyo cya Mwanafunzi. Ibiciro birazamuka, Ukraine intambara yarateye, peteroli na essence ni ibibazo, ibintu biteye Ifaranga ubwoba. Ifaranga ryarabuze. Mwabonye karesi, depression, ihungabana rigisha abantu. Ubu ibyo ni ibintu. Abantu bashaka kunsembura bambabarire cyane. Sinzongera, njyewe ndidekaraye, sinzongera kubikubaza. Abireke mwana. Ariko noneho Sinzongera kubikubaza, nzategereza igihe uzangutira uvuya. Rero gahunda afite ni iyi n'iyi ushyigikiye. Buri muntu uko agira uwa gatandatu we. Reka mbanze nkumvishe icyegeranyo. Ikihe cyegeranyo? Ah, ubwo byose. Imyitwarire mibi imeze nk'iy'ubuzererezi. Ubaza ibyaha by'urugomo n'ubugizi bwa nabi bikorwa mu isi, ibyinshi ni ibikorwa n'abantu batigeze bashaka. Hanyuma uwo wabivuze nawe mumuhereho.